Rwari urugendo rugoye ariko rwashobotse. Ese wari uzi ko uyu musore ubona usetsa amamiliyoni n'amamiliyoni ku isi hari igihe cyageze akifuza gupfa? Nyuma y'iyi sura isekeje n'amenyo y'inyinya adasanzwe ahisha amateka y'ubuzima bukomeye. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe amateka n'ubuzima bwa William Last Kerem, umusore wavukiye mu muryango ukennye cyane, ariko uyu munsi akaba ari umwe mu bakomeye cyane muri Afurika, Mr Bean w'Afurika. Yabonye izuba ku itariki 8 z'ukwezi kwa gatatu mu 1996, avukira mu murwa mukuru Gaborone mu gihugu cya Botswana, ahabwa izina rya Buffalo William Morebatsi. Ababyeyi be ntabwo bari bifashije, bari abakene uko byumva. William ntatinya kuvuga ko ubwo yigaga muri segonderi yakorerwaga ihohoterwa, aho yasekwaga n'abarimu n'abanyeshuri bitewe n'isura ye, uburyo yari isekeje cyane. Ntiyagize amahirwe yo kwiga kaminuza, yarangije amashuri ye yisumbuye. Akimara kurangiza ishuri nta kazi yari afite, ariko akabona abandi bana biganye bari kujya mu kazi. Umunsi umwe wamuhinduriye amateka, 2015, yasuye inshuti ye mu cyumba, ayitira kamera maze arifotora, areba isura ye neza, arayireba, atangira gufata amashusho. Aribwo yafashe amashusho ye ayasakaza ku mbuga nkoranyambaga. Azindutse mu gitondo asanga abantu batangiye kuyasharinga, nuko ubuzima bwe butangira guhinduka, yisanga mu bizwi nka Survival Trophy Comedy. Uyu munsi William Last Kerem ntabwo agifatwa nk'umusore usetsa gusa, ni umuhanzi w'umuhanga, umurapa mu njyana ya hip hop, aho afite alubumu n'indirimbo zikunzwe cyane nk'iyo bita Tito. Ubuzima bwe bwahinduranyije amateka ku buryo ibyamamare nka Chris Brown, Snoop Dogg batinyutse guhanahana amashusho. Ibyo byatumye bimugira icyamamare gikomeye cyane. Ubuzima bwa William Last Kerem butwubakiramo isomo rikomeye: kuba ufite isura ushobora kuyibyaza umusaruro. Uyu munsi Last Kerem ni umupapa w'umukobwa yitwa Amora William. William rero ntago yari umuntu woroshye, yari umukene, ariko uyu munsi ni umukire wa mbere mu bakomediye dutunze muri Afurika, Mr Bean w'Afurika, ahakurikirwa n'abarenga miliyoni 30 ku rubuga rwa TikTok, Facebook miliyoni 40. William Last Kerem mu isura isekeje ariko yinjiza agatubutse. William Last Kerem. Usubuga, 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 usubuga. Sebenza bensusa lapha ke Brighton Ndlovu. Funa ke uBradley Grobler, endlutsa kamnandi.